kugusekura, nanjye niyo iri kusekura, nawe niyo iri kugusekura, kandi dusekura bitandukanye. hari igihe kudihira mu mubyibuho bakajya bavuga ati mama Rudomo jya kuri regime, kandi ari kawunga na dodo. Rero kakaba karaguze na nushingaho cyangwa kakayitira kugira ngo kakwemeze. Igihe uri kurwana uhata ibirayi ngo ugatekera ifiriti ukabona gasohotse n'isakame na ntushingaho n'agapantaro kakora. Yes Mary, ngiye hano hepfo Mary, ndaje. Wabigira ute se ko umukurikiza amaso uko agiye ahubwo ugasenga uvuga ati Mana umbabarire ntayitahane. Arangije awufata ku mibare, aguhera ku kamoto yari umunyonzi, arazamuka agura akavatiri, agura inzu y'ibyumba 3 na saro, agura Bibiliya 12, agura congo yitwa ngo ibyiza biri imbere. Yaparitse hariya kaji 12 aterana irya kabiri ntiyaterana irya mbere, aza agenda gace gace na ya congo. Yamamagaye nitwa Jama, amamagara nitwa Last, amamagara nitwa Kope, amamagara ndi Marine. Iyo ari Imana ikwanitse utagira ngo ikwanika no ku gacucu, ikwanikaho rirasira rikanakurengeraho. Shimye Imana rero iyo tubonye akanya ko kuvuga Yesu biratunezeza. Reka twongere tuvuge amazina yacu. Ni umuco mwiza w'abaganira ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe kumenyana, kandi twabonye hari abandi baje b'abashyitsi ndetse n'itorero rihora ryaguka. Byashoboka ko igihe duherukira hano mwagutse cyangwa se itorero ryabonye abandi baza ngo dufatanye urugendo rujya mu ijuru. Nitwa Niyonshuti Theogene, ndi umugabo, ndubatse, mfite madamu n'abana 3, umukobwa umwe n'abahungu 2, kandi n'abana beza basa nasa. N'abana beza basa nasa. Nuye mu Gasyata, ndi umupasiteri muri paruwasi ya Kimisagara, aho niho nkorera umurimo w'Imana. Dushimiye Imana rero itwemereye ko tubana turaganira ku ijambo ry'Imana, tuze no kubaha ubuhamya ubushoboka nibwo tubaha, ubundi dusenga Imana. Dore ko turi mu ijoro ryo kugira gute, ryo gutabaza, kandi cyanejeje iyo utabaje Imana yemera kugutabara. Ikindi cyanejeje, ururimi rwose wavuga utabaza Imana rwose irarwumva. Mushimiriye. Haleluya, haleluya. Dusomye ijambo ry'Imana, ni inkuru y'ikiganiro Imana yagiranye na Mose. Rero ku murongo wa mbere igice cya 33 ugeze ku murongo wa 23. Iyo nkuru yose ndayikuramo insanganyamatsiko nakuye kuri murongo wa 14 twasomye. Haranditse ngo aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe nguruhure. Ni Imana yasubizaga Mose, iramusubiza iti ubwanjye nzajyana nawe nguruhure. Nakuyemo ijambo ari ryo nibuze gukuramo iyo nsanganyamatsiko tuza kugenda tugarukaho, ivuga ngo cyangwa se akajambo karimo kavuga kuruhuka. Mwakumvishe akajambo kavuga ngo iki kuruhuka. Rero si navuga gutyo, ndavuga aho ikinyuranye cyo kuruhuka. Ikinyuranye cyo kuruhuka ni ukugira gute? Kuruha. Imana ibahe umugisha. Ndafatira ijambo rivuga kuruha, nindangiza ndiye interuro, nindangiza mvuge ngo tuzagerayo turushye. Ariko ubwo ni he? Ubwo ni hehe? Mu ijuru. Iri juru tuzarigeramo turushye, kandi ndahamya neza twese uko twicara nawe ufite gahunda yo kugikuzimu. Ubuse twese uko twicara ufite gahunda yo kugikuzimu. Gahunda ni hehe? Sagungirira gutya, gahunda ni he? Niba gahunda ari mu ijuru rero, icyanzanye kukubwira muri uyu mugoroba, naje kukubwira ngo tuzarigeramo turushye. Ijuru abapasiteri bahagaze hano batubwira, ijuru abarimu bahagaze hano batubwira, ijuru abaririmbyi baturirimbiye, ijuru twize muri Ecole de Dimanche, ijuru batubwiye twiga inyigisho z'umubatizo. Nge naje kukubwira ngo tuzarigeramo turushye. Icyakoze nitugerayo tuzaruhuka. Oh haleluya. Nitugerayo tuzagira gute? Tuzaruhuka. Ariko ubundi tuzarigeramo tugize gute? Turushye. Dore ko abenshi dukizwa
twaje batubwira ko kwa Yesu binagana. Reka nsubiremo. Abenshi dukizwa twaje batubwira ko kwa Yesu bigize gute, tuhageze turabibura, dusanga biri kure. Reka nsubiramo mbegereye muvuge ngizire rata. Abenshi dukizwa twaje batubwira ko kwa Yesu binagana, tuhageze dusanga biri kure, naho twakwisumbukuruza ntitwabigera, ariko amahirwe twasanze uwaduhamagaye abisumba. Babyumvishe Imana ibaha umugisha. Munyemerere ndisubiremo. Abenshi dukizwa twaje tuzi ko kwa Yesu binagana, tuhageze dusanga biri kure, amahirwe twagize uwaduhamagaye arabisumba. Kuko abisumba rero mumvuge ngo amen. Kuko abisumba arabigonda. Bani guha umugisha wa Mungu. Urabyumvishe? Kuko abisumba data wa twese arabigonda. Buretse gato nkubwire, icyanteye ubwoba ntabigondera rimwe. Acunga aho ugeze akagonda ikihwanye n'aho ugeze. Kuva nakizwa ntago ndabona uwo yagondeye Minerivare ngo amugondere n'ay'inzu. Agonda kimwe. Agonda kimwe. Kandi kinezeza cy'abarokore, iyo yagonze Minerivare ikaboneka, shyiramo ngo nimemuona asiye badrikasi, arawukata. Oh haleluya. Ukagira ngo kuri Beka niwe uyafite kubera kimwe yagonze. Ntarakomeza kari geste abavugabutumwa bakunda, kandi ko nabonye ntacyo twaye. Wahobeye nka batatu ukababwira ngo muri iri teraniro ryo gutabaza Yesu agira ibyo agonda, ko ntacyo bitwaye rwose. Kari akajeste keza iyo tugakoresheje mu gihe cyiza. Tera haleluya. Yesu agira ibyo akugondera. Yesu agira ibyo akugondera bihuye n'aho ugeze, bihuye n'aho ugeze. Muri uru rugendo tuzagerayo turushye, data agira ibyo agenda agonda. Uko abigonda urugendo rukomeze, uko agonda urugendo rukomeze. Ariko haleluya. Ikibazo nibajije rero, uru rugendo ko rugoye kandi tukazagerayo turushye, ni bande bazagerayo? Igisubizo ni kimwe, hazagerayo abo yahamagaye kandi yatoranyije. Abo yahamagaye akanabatoranya, hari ibintu bigeze kuri 5 abakorera. Ijambo rya mbere, uwo yahamagaye amuhindurira izina. Kuva nakizwa, turi kumwe na mwarimu, si mukecuru wacu, mwari kuva wakizwa wari bwumva umurokore witwa Sarigoma. Kuva mwakizwa mwari bwumva umurokore witwa Nyiragasazi. Iyo aguhamagaye aguhindurira izina. Hari amazina twari dufite amateka umunsi yaduhamagaraga. Data yarayasibye aduha amazina mashya. Nasomye ibyanditswe igitabo cy'Itangiriro igice cya 12, mbona umugabo yahamagaye, imuhamagara yitwa Buramu, imuhamagarana n'umudamu yitwa Sarayi. Kandi cyanangaje, abo yahamagaye bose ababwira kugenda. Ntawe arahamagara mubwire ngo icara aho ngaho. Data duhamagarira kugenda. N'ubu twaje hano tugenda, icyo dusabwa ni ukugenda. Nubwo ruruhanyije dukomeze tugende. Data azajya agenda agonda ibihuye n'aho tugize gute tugeze. Icyacu ni ukugenda. Bwira Buramu ngo ndaguhamagaye.
haguruka ugende ujya aho nzakwereka Aburahamu we n'umudamu wawe Sarayi. Ariko mbere y'uko mugenda ndabanza mbahindurira amazina. witwaga Aburahamu, uhereye umunsi wa none uritwa Aburahamu. Umugore we yitwaga Sarayi, uhereye umunsi wa none ndamwita Sara. Icyantangaje cyumve rero, muvuge ngo fatiraho. Icyantangaje, data yongera ahindura amazina yongeraho kandi anakuraho. Kuri Aburahamu yongeyeho yitwa Aburahamu, kuri Sarayi akuraho yitwa Sara. Muri iri teraniro data agira ibintu agukuriraho, ariko agira n'ibindi agira gute yongeraho. Data ahindura amazina, ndi umugabo wo kubihamya. Yamamagaye nitwa Jama, amamagara nitwa Lasita, amamagara nitwa Kope, amamagara ndi Marine, amamagara nitwa Mayibobo. Ampindurira izina rya mbere arari inkubita risobanutse, mpita nitwa Muroko. Data abona ntibihagije anyongera irya kabiri, ariko mwamvuge ngo amen. Data anyongera izina rya kabiri, mpita mbona unyemera, mpita nitwa umugabo. Basigaje abagabo ku cyumweru, nanjye ndasigara. Data abona ntibihagije anyongera irindi zina, nitwa umuyobozi w'icyumba. Uragira ngo biroroshye kurobanurirwa kuyobora icyumba? Data abona ntibihagije ankubita irya gatatu. Ni irya gatatu, ni irya kane, ntumbaze ni ayo data amaze kumpa nimero. Ankubita irya kane, mpita nitwa, uretse gato ariko mpita nitwa, urimo urajya kure, mpita nitwa Papa Plamedi. Ankubita irya gatanu, mpita nitwa umushoferi. Ankubita irya gatandatu, mpita nitwa mwarimu. Ankubita irya karindwi, mpita mbyara umwana w'umuhungu usa na se, mpita Asa, mpita nitwa Papa Asa. Ankubita irya munani, ariko haleluya sinkibasha no kuyabara. Byara umwana wa gatatu mwisa na se, mwita Hilo, mpita nitwa Papa Hilo. Ankubita irya cyenda, mpita nitwa Pastor. Data yaguhamagaye aguha izina, kandi uretse n'aya mazina dufite, nitugera mu ijuru, mbese mu rugendo rwa data ni ku mazina. Muvuge ngo ni ku mazina. Nitugera mu ijuru, ibyahishuriwe Yohana igice cya 17 haranditse ngo unesha nzamuha kuri manu yahishwe, muhe n'ibuye ryera ryanditsweho izina rishya ritazwi n'umuntu wese keretse ugize gute urihawe. Imana ikumpera izina rishya mu izina ryayo. Imana iguha izina, Imana iguha izina. Izina data atanga riherekezwa n'ibintu bibiri. Ijambo rya mbere riherekezwa no gukiranuka. Igitabo cya Yesaya ibice 62 umurongo waho n'uwa kabiri hasome haranditse ngo amahanga yose azabona gukiranuka kwawe, n'abami bazabona icyubahiro Uwiteka aguhaye, ngo kandi uzitwa izina rishya rihimbwe n'Uwiteka. Bivuga ngo iryo zina ntiryari rihari, ariko kubera ko wagiriye umugisha kuri data akakumenya izina, nawe ukamumenya, data kwemereye izina riherekejwe no kunesha ibyakunesha. Amen. Cya kabiri cyerekeje izina n'icyubahiro. Cyubahiro n'indi ucyangase. N'abana bari gukina ibya papa na mama, wazanye itafari arwana avuga ngo araba papa, kagahungu kazanye ikoroboyi kakarwana kavuga ngo karaba mama.
n'ikoroboyi ryako akatagize icyo kazana kagahinduka akayaya, bakagacira amababi bakagatuma ku isoko. hari igihe rero kagenda kakazana umucanga ngo ni umuceri, kandi kabaye mama kahita gasirika. uzanye umukene agutumye ibirayi kubera iki? kuri ubonye kigira niko na mama wako yigira mu rugo. kuki aka gahugu karwana kavuga ngo karaba papa n'itafari ryako? nuko kazi icyubahiro cya papa mu rugo, kazi icyubahiro cya papa mu rugo. none Imana urabona ariyo yakitwima se? eragira bizi ko twasuzuguwe, badusuzuguriye. badusuzugura ireba, niyo mpamvu Imana ihanze agasuzuguro. ariko haleluya, ihanze iki? agasuzuguro. najyaga negera umukristo agacikira ishakoshi, kanyitegereza akavuga ati ahita ayikikira. irabizi ko twasuzuguwe. niyo mpamvu mu by'idusezeranyije nabyo bije. mu by'idusezeranyije ajya kujya mu ijuru, ijambo Yesu yahereyeho Yohana hereza icyubahiro. irabizi ko twasuzuguwe. niyo mpamvu mu byo data asezeranya nacyo kirimo. ahubwo tangira usenge data kwigisha uko ukigenda. niyo mpamvu uzabona umukarani na turuwasaze biriwe bamusuzugura, bamwita rudomoro, bamwita karori, ariko kuri turuwasaze yagera muri resitora akavuga ati kati iyo nyamasha, hoze icyo gikomasi. ariko kirida ziri hehera, arimo aragaruriza icyubahiro cye kuri turuwase yagize gute? yiriwe yatakaje icyubahiro, arimo arakigaruriza kuri turuwasaze. ariko haleluya, jambo rya kabiri, icyo mva ibintu bitanu data akorera ujya mu ijuru, kuko uru rugendo ruhanyije. ijambo rya mbere aguhindurira izina, ijambo rya kabiri akubwira iyo ajya. yarahatubwiye, arahadusobanurira. ariko haleluya, ababisirayeli bajya guhaguruka aravuga ngo ni igihugu cy'amata n'ubuki. bajya kuva mu Egiputa aravuga ngo ni igihugu cy'amata n'ubuki. natwe yarakitubwiye, tubwira ngo hari ibyo kunywa, hari amazu, ariko Mana we aragitaka, azi kugitaka. ariko umva ijambo rya gatatu, atubwira n'inzira ijyayo. numva ibyo akorera uwo yahamagaye. ijambo rya mbere amuhindurira izina, ijambo rya kabiri akamubwira iyo ajya, ijambo rya gatatu akamwereka inzira. yarayitangaje aravuga ngo ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo. ijambo rya kane niho ashaka gutinda, akaba ariho dusengera. ijambo rya kane aduhisha ibibera muri iyo nzira. byumvishe Imana ibaho umugisha, nabyumvire. umva, atuhinduriye izina, atubwiye iyo tujya, atweretse inzira, ariko aduhisha ibibera hehe? abwira abisirayeli ngo igihugu cy'i Kanani nkuyemo bene cyo ndakibahaye, ariko abahisha inyanja itukura, abahisha amazi y'Imana, abahisha umwuma wo mu butayu, abahisha inzoka zo mu butayu, abahisha Yorodani, abahisha inkiki, abahisha abanaki. ariko umva ijambo rya gatanu, mbihuze twisengere. nubwo aduhisha ibibera mu nzira, ariko iyo tugeze imbere y'ibikomeye avugana natwe uko tubitambukamo. oh haleluya, kuko inshingano ze yaraduhamagaye, kandi azatugeza, azaduta ku nzira. humuriza ukwegera ngo ntazaduta ku nzira. ntabwo azaduta ku nzira, tuzarigeramo. none ni iki twakora kugira ngo tuyigeremo? iri juru rigoranyije gute?
baturirimbira, bahora batubwira, bahora batubwiriza, twize muri Ecole de Dimanche ko biruhanyije kurigeramo. Ni iki twakora kugira ngo turigeremo? Uwa mbere yarabisobanuye, yitwa Pawulo. Yarabwiye Timoteyo ngo mwana wanjye Timoteyo, kugira ngo uzabashe kugerayo birasaba ko uhinduka umusirikare ukihanganira imibabaro. Vuga ati mwana wanjye Timoteyo, ufatanye nanjye kwihanganira imibabaro kuko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo. Ntiwajyayo uri umusivile rero, oya, ugomba kubanza kuba umukomando wa Jesus. Ibintu bibiri muri bitanu biranga igisirikare. Ntago nabayewe, ariko ndi umusirikare wa Jesus. Fande wanjye yitwa Jesus, ariko ndafashijwe. Jambo rya mbere, abasirikare bahora badasekera bari mu kazi. Bamubona ari mu kazi. Noneho hari igihe umubona ukabona ni Filipo mwiganye kuri paruwasi kwa padiri, hashize nk'imyaka 5 utamubona, ariko se niwe cyangwa ukabona niwe neza, ukambuka ugiye kumuhora Filipo, ariko umwana ukimuhorera. Umugenzi ujya mu ijuru w'umusirikare wa Kristo agomba gusirika imbere y'ibishaka kumwambura agakiza. Nta gukina nabyo, nta gutereta nabyo, sirika. Umurakare utaho umurakare kazi iraguhitana. Umurakare imbere y'icyaha, umurakare imbere y'ibishaka kukwambura agakiza, umurakare uri umukomando, nta gukina. Ijambo rya kabiri riranga abasirikare, iyo bageze mu kigo baba bafite morali. Mwari bwababone bavuye mu kazi, uko bazi no kubyina we. Jya mbareba kuri televiziyo bagiye mu rugendo rw'akazi, morali iba ari morali, babyina. Umukristo agomba gusirika imbere y'icyaha, ariko yagera mu itorero, mu rusengero, akarangwa n'ibyo. Wavugije ipendo, Imana iguhe umugisha. Hariya hari dayimoni zihapfira. Hari dayimoni zishwa n'umunezero. Undi se urababara ngo uyihindure ite se? Utayisirikana ngo uyihabye. Waba uraye n'Imana, hari utahanye agafuka k'umuceri. Bagusoheye mu nzu, hari uri kwandika invitasiyo zo gutaha. Wamupfushije umugabo, hari uwerekana. Waramubuze ugumiwe, hari uri kwambikwa impeta kuri samedi. Wayihabya se? Ntushobora kuyihabya. Byo kuza gusirika mu nzu y'Imana rero, niba iri kugutagangaza ntabwo ari twebwe bireba. Iri kukuvuguta, iri kugukamura, inkamba zigushiremo, ikuremera ubuhamya buzafasha itorero mu gihe kizaza. Byo kuza kudutura umujinya rero, ibyo ntibitureba. Abantu bagera mu rusengero ukagira ngo barasiritse, bariye karu, urayirakarira se, uraza kudutura umujinya. Nta korari muzi cyangwa ngo muzi yaririmbye ngo irakumesa ikagukamura ikakwana. Iyo ari Imana ikwani, tutagira ngo ikwanika no ku gacucu, ikwanikaho rirasira rikanakurengeraho. Byo kuza kudusirikana, umuntu yarabaye umurakare mu nzu y'Imana, mperutse kubivuga. Urambwira ati muhaguruke dusenga, ati n'ejo bundi narahagurutse ngo mwandike ibyifuzo, niba ntarabyanditse narasibye. Mutere haleluya i Remera ku bwa Vincent nateye 8, mbese ko abantu barahumuye. Muhaguruke tubyine, mubyine mwaje mwarebe ko abantu n'abarakare. Uraza kudusirikana twese ko twahuriye muri iri torero, muri uru rusengero. Hari icyapa mwabonye cyanditse ko cyari ikigo cy'imfubyi gifasha abatishoboye.
segirize pantekote wayihize nanjye nkayihiga ikaturengera. iri kugusekura nanjye niyo iri kusekura, nawe niyo iri kugusekura, kandi dusekura bitandukanye. hari igihe kudihira mu mubyibuho bakajya bavuga ati mama Rudomo jya kuri regime, kandi ari kawunga na dodo, ariko ikagukubita imwe. Ubundi utabivuze ntawamenya kuri mu gihe cyo gusekura. Shinyiriza uyiranga, mbese uyihanga amaso, kuko ntiwayihabya. Nigeze senga nzenguruka umujyi saba Imana ibiryo, inzara yaranyishe. Nasenze amasengesho yose, naraye muri Nyabugogo aho yinjira muri Nyabarongo mu Isumo, mbwira Imana ngo Mana wampaye ibiryo utarya uranyimira ikibiryo. Iraceceka. Hari igihe uyisega ukagira ngo barayirashe muri jenoside, cyangwa yari igaceceka, ariko icyo nyishimira iceceka yumvisha. Oh haleluya! Iceceka yagize gute yumvisha. Ndayihamagara ndara mu giti nuriye igiti, nayisabaga ibiryo. Ubundi utanirwa igaramye agira ngo ijuru riri hafi. Inzara irakwica wanera bakagira ngo uri kurunguruka, bakajya baza ngo uriya muntu ari guhengereza iki? Ntacyo ahengereza, n'amaso yamenetse kubera inzara. Naraye mu giti nurira igiti, mbwira Imana ngo Mana narinje nje kugusaba ibiryo, ariko inzira igarukiye mu nzira, ariko sindaye mu isi no mu ijuru kuhagera birananiye. Wampaye ibiryo uranziza iki? Kutarya wampaye ibiryo utarya, kutarya wampaye ibiryo. Iraceceka iranyihorera. Sanga nta rindi sigaje uretse ryo kuzenguruka umujyi. Ndavuga ngo reka nsenga yo kugenda nzenguruka umujyi irangirira impuhwe ibimbi ibiguhase, ahubwo kwagira ngo uri guhamagara inzara. Navuye ku giti cy'inyoni ngera Nyabugogo, nzamuka Kimisagara, manuka hasi nikubita Kimisange, Rwabutabura, intera intambwe mvuga ati Mana kutarya wambabariye ukampa ibiryo uranziza iki? Nterera santire manuka Sahara, ntambika Kajeke, ingenda rimwe intambwe kwe, Mana kutarya wambabariye ukampa ibiryo. Ntunguka Kabeza, ndatambika ngera hano mu Giporoso, manuka ku Cyamitsingi, ndagenda ku Musaraba i Kanombe, nikubita kuri Militare, ndamanuka hasi Kabuga. Abana ku Murinda bazi umujyi, murumva atari kimwe cya kabiri cy'umujyi. Ndongera ndakata ndagaruka hano na Paris, ndazamuka nikubita Kimironko, manuka Kibagabaga, ntera intambwe. Kandi ubwo urumva muri iyo nzara nagendaga muri pozisiyo. Ubundi inzara iyo yakwishe ugenda muri system, inzara irakwica ugaca bugufi. Ndi kumanuka hariya Kibagabaga ngira ngo ngere hasi hariya wambuka ujya Kinyinya, muzabona ahantu haba hari amavaze na pipinyeri, hari amazi haratemba, murabona. Narahageze isereri iramfata nikubita hasi, ariko mva kiba hariya Kimironko hano hejuru Kimironko. Hari umugabo wari undi inyuma, twamanukanye Kibagabaga, nawe mbanza byari byaramucanze, nawe yari ari n'amaguru. Nikubise hasi araza amahagarara hejuru, avuga ati sha ubaye ikisha, antera amazi nta kindi yari ashoboye. Arangije arikomereza, nawe byari byaramucanze. Akazuba karenze nka 12:00 ndongera ndahaguruka subira Nyabugogo, habe no kumva ijwi rimbwira ngo mwana wanjye nguhaye ibiryo. Ijoro ryose ndara gutyo, nibwo nize umushinga wo guhaguruka nkajya kugurisha isambu y'iwacu Rukomo. Ngiye kugurisha isambu, ngeze aho bita Rwabashyashya, umanuka hariya Rwabashyashya ugiye guterera ku Kamonyi, murahabona uvuye mu Nkoto ahantu hari Banque Populaire. Muri iriya shyamba nahasanze umugabo, hari nko mu masaa 7, urumva na rwa rugendo rw'ejo. Ndahagurutse ngiye Rukoma kugurisha isambu iwacu mu Gacurabwenge n'amaguru. Mageze masanga umugabo nawe wishwe n'izuba na Bibiliya, aramagarika ngo shango kuki watinze kuzanira izuba wanyicishije. Ku mutima ndavuga atabaga wari uzi ko ndi kugenda n'amaguru. Arambwira ngo Imana ukorera yambwiye ngo ugiye kugurisha isambu y'iwanyu, nta mukiriya uzabona. Yambwiye ngo nkubaze ngo nita kurengera ninde uzakurengera.
aca mu ishyamba ryancanze, nibaje ku ndi busubire i Kigali mbona ari guca inkoni yasiritse, aba aranyirukankanye ndirukanka, ayinkubita mu bitugu arambwira ngo nutekereza kugurisha isambu y'iwanyu uku ngusekuye niko izagusekura. Akata na Bibiliya yaragenda. Ntangira kwibaza ukuntu ngaruka i Kigali, numva birancanze, numva biranyobeye, ariko Imana igira neza. Imana igira, nubwo uru rugendo ruruhije ariko tuzagerayo, kandi nitugerayo tuzaruhuka. Icyakoze ikinejeje tukiri muri iyi nzira, igenda igonda ibihuye n'aho tugize gute tugeze, urugendo rukagira gute rugakomeza. Haleluya! Uwa kabiri watugiriye inama kugira ngo tuzarangize urugendo amahoro yitwa Kristo. Aravuga ngo nubwo urugendo ruruhanyije ariko ndabasigira umuti, muhinduke umunyu. Jya nibaza, mureke kurangara, kuki atavuze ngo duhinduke isukari? Kuki atavuze ngo duhinduke isukari, kavuga ngo duhinduke umunyu? Uzi ko iyo duhinduka isukari abademoni bari kutunyunyuza bakatunyunya paka batumaze. Tugomba ahubwo mbanza atari umunyu ari na gikurukuru. Kuko ahantu usutse isukari usangaho udusimba, ariko ahantu usutse umunyu usanga umunyu ukiri umunyu. Mu yandi magambo, amagambo atanu aranga umunyu. Umunyu uririnda. Hinduka umunyu wirinde rero. Naho nuba isukari nturigeramo. Muvuga ngo nuba isukari nturigeramo. Hinduka umunyu ugire gute wirinde. Ijambo rya kabiri, umunyu uranarinda. Umunyu urarinda. Umunyu urarinda. Abantu bavukiye mu cyaro, muribuka ko iyo wabagaga itungo ntimurimara inyama zaryo, mwarisigaga umunyu, inyama zisigaye mukazanaza ku rutara hejuru mu rusenge, mukazagenda muyirya itangiritse. Mu yandi magambo, ugomba guhinduka umunyu ukirinda kandi ukarinda na mugenzi wawe. Uwandikiye Abaheburayo aravuga ngo mwirinde hagati muri mwe hatagira umuzi wo gusharira umera muri hagati muri mwe. Ku bashakanyeho ni itegeko ngo nirinde ndinde n'umugore wanjye, ni itegeko ngo wirinde urinde n'umugabo wawe, kugira ngo murigeremo. Niba umugabo atashye, menya uko bakingurira umugabo. Kirazira nta mukozi ukingurira umugabo uhari, ukingurire. Abagabo haleluya, murumva ntabavuganiye mwa bagabo? Niba turinde abashari bacu, nimuturinde. Bakozi baduki barumuna banyu badukingurira gute muhari? Karimwe mu rwisenye. Kandi akinjira ajya kwicara umuhaye karibu 12 n'igice, agikomanga uhita umukingurira, uvuga ngo karibu papa, karibu papa, karibu. Mbese ajya kwicara umuhaye nka karibu 18 n'igice. Aho twiriwe dukubara batwisa amazina utasobanura umubare wayo, ariko nimugera mu rugo mutwite ba dadi. Noneho mukorera agashyi umuzanire kamambiri, umukuremo inkweto, ubundi umusengere kageze mu rugo amahoro. Ubwo uzi igikurikiraho, ahita akuramo ikofa akaguha ngo njyanira mu cyumba. Uzi icyo bivuga? Genda wikorere. Ariko abamama ubwo simbigishe ukuntu muzajya muyaga. Abamama haleluya, namwe mbavuganira utwo mukunda se tubarinda. Mwa bagabo mumwicaye hano, mumenye ko abadamu bacu bakunda kugenda. Kandi si ukugenda bonyine, bakeneye ko tugendana. Umusigute muje mu rusengero, umusiga kuwa mbere ujya gukubara, ukamusiga kuwa kabiri, iminsi 6 umaze umusiga, kuwa karindwi wo ku cyumweru wamurinze mukaza. Umusiga gute?
murinde mugendane, si uwawe se. kandi icyo akeneye si uko mugendana. uzi icyo akeneye muri uko kugendana? nimugira uwo muhura ukamusuhuza, uhita ati mama w'abana wari umuzi se? ati hoya n'uyu nguyu. ako kanya ahita yumva umurenge ari uwo. mbese akeneye ko ukwezi kudashira nta umuperezanse, kiraba umuperezanta. ijambo rya kabiri muri birindwi, ibindi tuzavuga twaje mu bubatse, kirazira ko ntacyo umutahaniye. n'ikimenyimenyi uzagura amandazi 5 ufite rudomoro na reponse na krema na clementine, ubwo se 5, noneho ugura amandazi 5 ntuyabahere muri salo. ukigera mu rugo tuvuga ati Karama muze mbabwire, pose we muze mbabwire. mama wabo naba ari no gutera ipasi cyangwa ari gusonga ubugari, azabutereka hasi abanzazi. isabazaniye ikira, ese kuki yongeyeho? ari kureba ko nta rye rirengaho. isabazaniye ikira, kirazira gutaha. abagabo haleluya, twisubireho kugira ngo twirinde turinde n'abo twashatse tuzagera hehe. reka utundi ntureke. ijambo rya 4 rya 3 ku munyu. umunyu uromora. iyo umuntu yakomeretse umusigiraho, wamusigiraho igisebe kigakama. reka ndinde gutinda aho ngaho, babwire icya 4. umunyu uranawiyomoza. iyo wakomeretse nturindira baza kukomora, nawe uwisigiraho kagira gute uko ukiyomora kigakama. ndagira ngo mbasobanure ko muri uru rugendo hari ibikomere utazigera ubona abantu bakomora, wowe uziyomora. disubiremo, hari ibikomere naho nazana ikiganza gishyushye, njya numva ngo bibaho, umuntu atazashobora kukomora, wewe ubwe wiyomora. igikomere wakomerekeje n'umwana watwise amezi 9 nta wakikomora, kuko nta wigeze kugira kugisa, ni wowe uzi ko cyakuriye. hinduka umunyu. iri joro tuzarigeramo turushyira ijuru, ariko nitugereho tuzaruhuka. kugira ngo tuzabashe kurigeramo rero, nuko duhinduka abasirikare ba Kristo. icyo ni icya mbere. icya kabiri, tugahinduka n'umunyu. bitabaye ibyo uzasigara muri iyi si. waravugije ipondo, wararirimbye, waratanze icya 10 n'amaturo, warubatse insengero. kubera iki? kuko utahindutse umunyu ngo ugende wiyomora, womore n'abandi, unirinde urinde n'abandi. urasabwa guhinduka umunyu kugira ngo uzarangize urugendo. tuzarigeramo tugize gute? toroshye. hari ibikomere utazigera wiyomora, utazigera abantu bakomora, wowe ubwawe ugomba kwiyomora. igikomere wakomerekejwe n'umugabo, mwasezeranye. iyo dusezerana biba biryoshye. mwarabibonye? tubyaye tutabyaye, dukize dukennye, tuzatandukana n'urupfu paka Kristo agarutse gutwara itora. nanjye nkafata Bibiliya, njye pasiteri kubw'ubashamishwa n'ijambo ry'Imana, itora rya ADEPR mu Rwanda, Nyirambegeti abaye umugore wa Rudomo n'abaye umugabo. icyo Imana yafatanyije nta wabasha kugitandukanya. tugakoma amashyi, ariko duhuje amateka atazigera ahura, uretse kuba hamanuka umunyu umwe akarinda undi. mbaraga z'umwuka wera zikaba hagati muri bo, bakoroherana. reka mbabwire, aba bantu babiri mpuje, umwe avuka i Nyaruteje hasi, cyangwa i Butami Burasirazuba, cyangwa iyo hasi hahandi hasi. yinjiye umujyi ku mubare, arangije awufata ku mibare, aguhera ku kamoto. yari umunyonzi, arazamuka agura akavatiri, agura inzu y'ibyumba 3 na saro, agura Bibiliya ya 12,
agura congo yitwa ngo ibyiza biri imbere. Iyo aparitse hariya ka Gikumi na Bibiliya, aterana irya kabiri ntiyaterana irya mbere, aza agenda gake gake na ya congo Bibiliya yitwaye ku mutima. Kugenda gutya gake gake bivuga ngo umujyi narawufashe bingoye, ariko nagize gute, narawucaki. Uyu muntu winjiye umujyi ku mibare, iyo agiye gushaka aravuga ati ndashaka umwana w'inzobe urangije inirake. Uyu mwana w'inzobe urangije inirake wize pirive, urumva karavuka mu mujyi katikati. Ngaho mpuriza abo bantu babiri mu nzu imwe. Uyu mwana w'i Kigali yariye serelake, arya sosiso mu myaka 6. Arabwira sheri we ati sheri ndashaka sosiso. Ubwo twamaze kubashyingira, ati sosiso ni iki? Tiba murari. Uwari kwaka sosiso yaryaga ikidiya na voka nabwo isoko ryo mwirangara uko ryagize gute. Murumva abo bantu bazigera bahura ko nubwo twabafatanyije birasaba ko umwe ahinduka iki. Ngiki gisenya ingo zacu, ni amateka turi guhuza, kandi ikibabaje batarigeze babwizanya ukuri muri fiyansaye. Yabaje gutangiza umushinga wo gukwa mbaza umwe ngo mumaranye igihe kingana gute. Pastor tumaranye imyaka 2. Muraziranye? Turaziranye. Maze turanaririmbana turanasengana. Muraziranye? Turaziranye. Pastor ni ukuri turaziranye. Mbahaye iminota 30 mujye hanze mubwizanye ukuri, ibyo mutabwizanyije ukuri mugende mubibwizanye, mwongere mugaruke ko pastor ni ukuri turaziranye, namujyanye iwacu nawe yanjyanye iwabo, ni ukuri turaziranye twaraganiriye. Bakajya hanze bareba mu idirishya bakisetsa bakongera bakagaruka. Pastor dusanzwe ibintu byose twarabibwizanyije ukuri. Ariko kuva nabaho ari abakoze ubukwe, reka mbabaza, hari uwigeze abwira undi ati sheri uko mbona ukundagona? Hari uwigeze abibwira undi mu byo babwizanye ukuri? Aramubwira ngo sinize, aramubwira ati narwaye amavunja, aramubwira ati ndi imfubyi. Tubwizanye ukuri, ariko ntawe urabwira undi ati sheri uko mbona uko mu byo nakubwije ukuri nkubwira n'ikindi ndanagona. Ni siripurize mu majyambere kuzaniramo n'umugono. Kandi cyantangaje, ntawe ugona mu kinyabupfura avuge ngo ndi umugeni reka ngone nk'abageni. Bose bagona kimwe. Ni ukwihanganira uwo mugono paka Yesu agize gute agarutse kugira, kandi nta mudogiteri uvura, kugira ngo muzarigeremo. Rero ni ukuhinduka iki? umunyu. Hari ibikomere udategereje ko abantu bazakomora, bisaba kuhinduka umunyu ukiyomora kugira ngo uzarigeremo. Uzi kohereza umwana ku ishuri akagenda kwita papa, akazagaruka kwita vi. Salama vie, wamugira ute? Kukanura gusa bikaguca. Yaragiye kwita papa, kazagaruka agenda nka deni. Vie salama, ngiye kurya icyuma mwana vie. Asigaye arya icyuma, yahindutse irobo. Ukagiye kuri banki, yaragiye agenda neza ari mukore, aririmba muri ekole Didimanche, akagaruka agenda nka deni. Wabigira utese uretse gukanura ukavuga ati mana mpaye akawunga, kuko nitaboneka arava kurya icyuma televiziyo yayihitana. Yesu aduhindura umunyu. Oh haleluya! Ariko mbahumurize, nubwo uru rugendo rugoranyije, ariko muhumure tuzarugeramo, kandi nitugerayo tuzaruhuka.
umwana w'umukobwa yaragiye ari umwana mwiza yatona muri korali yo ku cyumweru, maze kubatizwa ageze muri tronkome abageze mu ya mbere cyangwa muri korali ya kabiri, gafata mikorofoni imbere kagera ku ishuri kakabwira ngo ariko ntukaba umurezi, ubusameri muri kumwe hano. Ayo wamuhaye kujya muri kantine ntayigema, akagura ipantaro, nako ni ipantaro se kari isogisi, kazagukora ziripuriza tureka ka gakecuru nzakemeza naje muri vakansi nkereke ko nakuze. Agatinda mu cyumba avuye muri dushe ukagira ngo byibuze kari kwisiga ipuderi kabaye inkumi, nawe uri gutora umuceri w'umutanzaniya atamaze iminsi arya akawunga, areka inkumi yanjye gitekera umutanzaniya dore ko avuye ku ishuri, naho kari kurwana na rya sogisi gashyiramo, noneho kakaba karaguze na nushingaho cyangwa kakayitira kugira ngo kakwemeze. Igihe uri kurwana uhata ibirayi ngo ugatekera ifiriti ukabona gasohotse n'isakame na ntushingaho n'agapantaro kakora. Yesu meri ngiye hano hepfo meri ndaje. Wabigira ute se ko umukurikiza amaso uko agiye, ahubwo ugasenga uvuga ati Mana umbabarire ntayitahane? Icyo gikomere urumva ari nde wakikomora? Ariko nsoze mbabwira, Mana ibwira Mose ati nubwo bigoye kuko nakumenya izina nawe ukamenya, ndatangira ngendane nkuruhure nawe. Urugendo ruratugoye, twaje gutabaza Imana. Imana nituruhure, Imana nidutwarira haremereye, nicyo yari ivuze. Uyu munsi ndagendana nawe nkutwarira haremereye, kandi ndabikora abantu babibone. Ku murongo wa 18 iramubwira ngo kuko wangiriyeho umugisha hakumenya izina, n'icyo uvuze icyo nacyo ndagikora. Twagiriye umugisha imbere y'Imana, abandi bararyamye, abandi bari mu mipira, abandi bari guceza, none twe twatinze imbere yayo. Munyemere tuyibwire iti gira icyo ukora, kuko umugisha ukomeye twarakumenye, nawe uratumenya, dutwarira haremereye. Mu yandi magambo, nigira icyo ikora bakureho inyuguti ya da. Hari igihe dusenga bamaza ngo ninde, ati ni wa mugabura uhese ngo wa wundi usenga da. Ninde se ni wa mukobwa uhese ngo ni wa wundi warajya kurepeta da. Ese babyongereho iki? Ntigira ibyo ikora, mbese na daiveho. Ariko haleluya, nigira ibyo ikora, mbese ni ibigonde. Ariko haleluya, data nabigonde kubigeraho byaratunaniye, nabigonde bakureho inyuguti ya da. Kubita mu kiganza cy'uko mbwira ngo ni ibigonde. Wamuhagurikije tugasenga Imana, tujye imbere y'Imana. Tujye imbere y'Imana, tugiye gusenga mu buryo bubiri. Bwa mbere turamubwira abanza twomora ibikomere twakomeretse, twabikomerekejwe n'abana bacu, tubikomeretsa n'abo twashatse, tubikomeretswa n'aho twashatse, tubikomeretsa n'abaduhaye akazi, tubikomeretswa n'abo tugendana tujya mu ijuru. Twarakomeretse, twarashize, twabuze utwomora. Niduhindura umunyu bwacu, tujye twiyomora. Twarashize, twarakomeretse, turarira, batujobye inkota z'amagambo. Wera amagambo bagiye badushimangira, Umwuka Wera akaza akayaduhana. Uburyo umuntu agushimangira ijambo ukaryumvira mu bwonko, tarako kameze ayo kize nayo gusa. Ibaze kumara imyaka 10 iri ku ntebe y'ishuri, uhereye segonderi ugakwita universite, ntego kwayo ukabona nayo gusa, uretse umwuka waza akaguhandura iyo nkoko. Nta n'umugabo kazabona wareba mu bandi koko ukabona uri uko gasa. Uretse Umwuka Wera waguhandura iyo nkota,
tubwire data twomora ibikomere kandi atubabarire muri uru rugendo. Zamura ikiganza dusenga Imana. Mbwire data wa twese ngo nitumara kumubwira ngo atwomore kandi aduhindure umunyu, ndahita asaba mwarimu afate mikorofone dutetere imbere ye muri rya jambo rivuga ngo twamenye ko twakugiriyeho umugisha ukatumenya izina kandi nawe natwe tukakumenya. Gira ibyo ugonda, ariko sarabigonda n'ibisebe dufite bivirirana, nabanza byomore. Mana data wa twese, Yes. senga Imana, Wewe Mungu Baba. senga Imana, hamagara Imana, ereka Imana igikomere ufite, ereka Imana aho wakomerekeye, bwira Imana ikomore. Yes, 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 yes. Bwira umugaragu wawe Mose, uramubwira ngo kuko wangiriyeho umugisha. Niwomora aba babyeyi, niwomora aba bagabo, niwomore aba basore, niwomora aba bakobwa. Ndabakweretse baravirirana mu mitima, barabyinira hejuru y'ibikomere, bararimbira hejuru y'ibikomere, barasengera hejuru y'ibikomere, baragendana ibikomere, bararira ku bikomere, barambarira ku bikomere. Urugendo ruramuhagije, tuzabigeraho turushe, ariko ndabasengera imbaraga z'umwuka wera, umuti womora ryo jambo, amavuta y'umwuka wera, iyo sabye amanuke ahari agahinda huzura umunezero, ahari amateka huzura ibyishimo. Gira icyo ukora, gira icyo ukora, turangiza urugendo amahoro. Abacumuriye muri uru rugendo kwivovota, kwiganira, kwicira inzira, abo bose ndabasengeye. Inzandiko Satani yabaregesha muri iri teraniro zicibwa n'amaraso, niwomora ababaririmbyi, niwomora abakristo, niwomora abashyitsi. Hari ibikomere bamaranye igihe turasaba ngo bomore zo kunesha icyaha. Haleluya, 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 haleluya. Bahinduka abasirikare babasha guhangana n'ibyaha. Niwomore imitima, ni wowe. Muri Hoseya yaravuze ngo ubwo Uwiteka ari wadukomerekeje niwe uzatwomora. Tugushimiye imbabazi zawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen.